Nareka kwiga. Umva, urayamanutse y'amatransfert ntabwo byavamo, ntabwo nareka ishuri hejuru y'amafaranga 40,000. Nzakugurira iki siteri we? Yega data we! Sha, zino mushingirizo zanjye sha, ndabona zirimo zirazamo neza. Mushingirizo zanjye ndabona zirimo zirazamo neza sha. Yega, nta n'uruti sha nazanye uno munsi ngo nshingirire n'ibi ngibi biri hano. Yewe data we! Ariko ndaba mfite amafaranga mu minsi iri imbere. Dore mushingiro zanjye zigiye kwera sha. Ndabona ijambo nanjye mu bandi bagabo mu minsi iri imbere. Sha. Amafaranga ngiye kuyayora mu minsi iri imbere. Sha, ndayayora kabisa, ndayayora sha. N'imiteja yajeho. Uri hasi wa mwana ra, niko sha? Ubwo uhubanutse ku ishuri utize, ubwo uje gukora iki hano sha? Papa, nyine ku ishuri baranyirukanye. Umva sha, reka nkubwire. Utambwira sha ko waba barayigucometsemo ukabunjemo imbere sha, ntabwo warundaranamo pe. Njye muzehe Fizo ntabwo warundaranamo. Ntabwo warundaranamo sha, ibishoboka. Niko barakwirukanye? Reka te. Umva, utambwira, umva. Ntabwo warundaranamo. Njyewe muzehe Firizo ntabwo warundaranamo pe. Papa, mu izina rya Yesu, ngiye ku ishuri, sinjye ninjira n'abahungu. Ubwo se noneho niba atari ibyo ngibyo, uzanywe n'iki hano mu rugo ano masaha, utarangije ibizamini, utangije kwiga? Papa, nyine amafaranga yo ku ishuri yashize. Amafaranga yo ku ishuri yashize? Eh. Numubona aguhaye amafaranga sha, ntamubona aguhaye amafaranga wose ubu ngubu urawumaze pe. Ngo iki? Papa, nyine amafaranga ku ishuri yashize, barambwira ati ninaza nyine ngo nzana andi, ngo ntabwo nta kizamini nzakora. Ngo nta kizamini muzakora? Niko mwarimu yambwiye. Niko mwarimu ngo yababwiye? Yewe yewe yewe. None se ubwo nangahe bashaka ngora? 40,000. 40,000? Nyagasani, 40, 40, 40,000! Naragize ngo n'30,000, 3,000 ibyo twishyuraga kera. Kubizera. None 40,000! Yo yo yo! Umva, shikama rero, shikama nkubwire. Ujye gufata isuka, ujye guhinga, ujye guhinga, ufate isuka. None wayakura hehe? Nese papa, 40,000 ni byinshi? Atari byinshi se bona ntabikura hehe? Muzehe Firizo, wowe umushingizo zanjye uzavamo ayo mafaranga. Umva, fata isuka uhinge. Urayama, urayama, ntabwo nareka ku ishuri, ntabwo nareka kwiga, urayama, urayama. Ntabwo wasekeje koko, 40,000! None se papa, kuri kumbwira ngo ndeke ishuri minge, nindeka ishuri se nkahinga, ibizamini nzabikora gute? Oh, niko ngo ibizamini ngo rureke. Umva, nese nuramuka udahinze na bizaku, amafaranga uzayakura hesha? Ako sha, ako se ubundi se reka nkubaze. Muri ushaka kwiga uzabyihorere, uzabireke. Twebwe ko twabatunze mukiri abana, mugakura, mukagira gute tutarize, ntitwabatunze mukabaho? Wanabireka kwiga, wabyihorera, ukaza ukicara ugahinga sha. Narakureze we n'abarumuna bawe, murakura kandi ntarigeze niga. Mfite imirimo, mfite amasambu, mfite inka, mfite ihene, ibintu byose ndabifite jewe. Ubwo se wambwira iki ngiye muzehe Firizo? Fata isuka. Umva sha, n'abarezi rwose murakura. Niyo mpamvu rero ahubwo reka nkubwire, mu nzu hariya harimo ibyo kurya, genda ubishyushye sha. Genda ukuremo ibyo byenda, ibyo byamvagari byawe, ubundi untekere nirire. Ibyo ngibyo by'amafaranga ubyihorere. Sha papa, ni ukuri nyine wareba ukuntu ushakisha, ndetse nta n'ukuntu washakisha no mu matungo ukareba ukuntu nakwiga. Yampaye ngaho utaganira rwese amihigo uguki sha. Muri ayo matungo yanjye jewe uzabaze, uzabaze muri ayo matungo yanjye ugiye kwiga rero sha, ntayo nagwa pe. Genda mva mu maso ahubwo. Papa, ni ukuri ushaka washakisha nkareba ukuntu niga, njye ntabwo ndeka kwiga, urayama. Arewe arewe! Umva, ihute, genda jya mva mu maso. Ndacyari wa mwana w'imihanda uhiga ubukanda, ndacyari mwana w'umuhungu. Yeee. Daforoza, daforoza we. Yewe gaje. Sha papa, noneho ngiye kuba hano mu rugo ndabirambiwe. Kangutisha. Kuba hano mu rugo ndabirambiwe, nkeneye amafaranga nigire ku ishuri. Ukeneye amafaranga ujya ku ishuri, ariko mwuka byara urandi uyakuresha, Andi uyakure he ayo mafaranga uri kunsaba, uri kunsaba buri gihe? Ubwo nyine nawe yakura niwo hazi, ngiye nkeneye kujya ku ishuri. Umva sha, nta mafaranga ntayo rwose, wikwirirwa wivuna, ntayo mfite, nta nayo nabona. Ariko papa, urakomeza uhakana ko nta mafaranga ufite. Ntabwo buri gihe uza wanyweye inzoga. Ufite amafaranga, nta nubwo nta n'isambu wagurishije se ejo bundi n'abakoresheje n'amafaranga. Kuki utari gushaka kumpa amafaranga? Sha, uretse turiya dufaranga twari utwo mba nihurikiye hariya ngo njye nikoreraho ninywera agacupa gahoro gahoro, urabona nageze njya mu bandi bagabo gute ntabagurira agacupa? Urabona nyaguhaye nkayaguha ukayajyana, Ubona rwose najya njya mu bandi bagabo gute nkabagurira iryo cupa? Nese papa, ubwo ugiye mu bagabo ngende k'ishuri, ubwo urumva ari ishuri n'abagabo se bababaje iki? Umva, reka nkubwire rwose, ntayo nakoraho, turiya dufaranga natwo nakoraho. Reka reka, natwo nakoraho pe. Papa, yeranje urebe ukuntu amafaranga, ngiye nshaka amafaranga yo kujya ku ishuri. Ntayo naguha, ntayo naguha, ntayo naguha sha, ntayo naguha rwose. Papa, ni amafaranga umpa? Sha, ntayo nguha. Papa, ngiye mbwira niba Eh, ari uretse amafaranga umpa. Reka, uko utangiye kuniga sha, utangiye kuniga. Ngiye Reka. amafaranga. Eh, reka, ndayaguha, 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 reka baya, ndayaguha, reka, rekura, rekura. Ah, uzi ko warunyishe sha. Yewe, niko daforo daforoza, reba mu gisogisi sha, ukuremo amafaranga uhereze umukobwa wawe ajye kwiga. Genda bayaguhe. Mbese kare kose wigiraga make. Eh, genda bayaguhe. Eh, uzi ko warunyishe sha, kavuna umuheto sha, warunyishe.